iyo umuntu afite igihe agashaka igihe abatigiye umwe mu mwuka mubi wa satani ukunda kugendera abantu b'urubyiruko bakiri batoya kubera ko bafite ibintu byose afite ababyeyi babimuha hari igihe satani amuziba amaso ntamenye kubyaza umusaruro opportunities nk'uko wabivuze afite bikarangira icyo gihe kimurenze cyamurenga no rukazasanga abayo ubuzima bwo kugira gute bwo kwicuza navuga ko rero mwe kuba amabubu tugira abakobwa bakijijwe bajya kwiga muri high school bajya kwiga muri university ugasanga ni ibubu abantu baravuga iby'ibyaha peer pressure bakaganira uko n'abantu bakora ibyaha ariko ntashobora kubabwira ngo hari umugabo witwa Yesu kize kuko ndakababwije cyane cyane abakobwa nshutizanye muri hano ako ndakababwije ntugafate ubuzima bwawe nk'ubunebwe ubundi ni icyaha no kuryamira ni icyaha ese ububyutse burashoboka ku muntu ufite igikomere yego murakoze cyane ntabwo imana iki impamvu ya kabiri muraza kuyumva yiteye ubwo no gukomeretswa n'imana imana nayo igikomeretse no muri bibiliya harabivuga ngo ni jyewe wakomerekeje kandi nanjye uzazabura reka ntabwo urugero rw'uburyo imana ikomeretse nasomye bibiliya hari igihe imana ikwima ubwo bakomeza kwibombarika ngo ni ukwezi kwa buki ubwo buri wese akora iyo bwabaga ariko byanga kumacinga rero cyavuyeho nuko babwizanya ukuri kubera ko umugabo yaramubwiye ati ngende umuntu w'umugabo ngiye utampaye agaciro utamfashe nk'umutware umwami ndi umwami ndi umutwe w'urugo ugomba kunyubaha ntabwo byavamo umugore aramubwira ati ntawe wacu yapfuye urwo twebwe ntabwo tuvugirwamo tangira wakundanye n'umuntu akwita be muri telefone sheri shushu akubwira ya mitoma yose abajene bajya bavuga nzaguha karisimbi muhabura na sabyigi ugezeyo umaze kubana arakubwiye ngo ndakureba nka kwanga ku rwego rukomeye wowe wagiye ufite utundo rushyushye ako kanya amaranga mutima yawe ahita agira ikibazo ahita akomereka yose ni gute rero urubyiruko rukijwe rwakwitwara muri iyo situation ndashaka mukurikira aha neza cyane Zaburi nshya Haleluya haleluya Tunejejwe n'Imana ko iduhaye ino opportunity yo kuganira n'ababyeyi bacu kugira ngo barusheho kuduhugura ndashimira abayobozi ba East Time Revival bateguye iyi topic iyi gahunda ya classroom yo kugira ngo twige tubaze ibibazo tuganire ku ngingo runaka turusheho kwisobanukirwa nk'urubyiruko rukijijwe Imana ishimwe tujye gutangira iyi gahunda yacu ya panel turajya tubaza ababyeyi bacu hari ibibazo twateguye nk'aba moderator nk'uko bahoze babivuga turababaza ibibazo bimwe kuri iyi ngingo murushaho kudusangiza ku bumenyi bwanyu ariko n'abari muri audience nabo uri bugira ikibazo yakitugezaho tukakibaza nta kibazo Imana ishimwe rero reka dutangire ikibazo cya mbere turi bubabaze kugira ngo turusheho gusobanukirwa ingingo turibaza ibikomere ubundi ni iki ese iyo umuntu avuze ibikomere abashatse kuvuga iki buri wese aragenda atubwira mu ncamake Imana ibahe umugisha Amen. Yesu nashimwe. Dusa naho twabikomojeho tubivuga ariko reka umuntu abivuge mu buryo buri specific cyangwa se mu buryo busobanutse kurushaho. Ibikomere umuntu yavuga ko ari ububabare bwinshi cyangwa se yavuga ko ari imvune zo mu mutima imvune zo mu mutima nk'uko umuntu akomereka mu buryo bw'umubiri ni nako n'umutima iyo uhuye n'ikibazo iyo uhuye niwe ukomeretsa nawe urakomereka hanyuma twavuze ko n'igikomere cy'uburyo bugaragara kiroroshye kuvura ariko igikomere cyo mu mutima kiragoye kuvura biba bisaba umuntu
ubisobanukiwe cyangwa se biba bigusaba kugira ngo umenye Yesu kugira ngo kirikire yego ndabashimiye ikibazo cyiza cyane ariko kitanoroshye na gatoya kubera ko ntabwo hariho igisobanuro rusange wahereza umuntu ngo ibikomere niki uko umuntu ashaka kubaza ngo avuka niki ukavuga ngo avuka mu rubuto rugizwe n'ibi biratandukanye ku bikomere kubera ko ibikomere ntabwo babireba mu cyuma runaka ahubwo babirebera ku myifatire runaka umuntu yatangiye kugira n'ubuzima umuntu runaka yatangiye kubaho rero ngarutse ku cyo mwatubajije ibikomere navuga ko ari ubuzima bw'imbere mu muntu utagaragara muri cya gice twakomeje kuvuga cyitwa ubugingo ariko mu gace gato yakitwa amarangamutima ariwo wa mutima twavuze aho umuntu abaho mu buryo atagakwiye kuba abaye n'ahantu umuntu aba yaragize amarangamutima yagize ikibazo yakomeretse ariko tubyita cyangwa se nk'uko Yesaya yabivuze ahandi yavuze ngo ni umutima wakomeretse cyangwa se umutima imvune zo mu mutima iyo rero usomye neza witonze usanga ibikomere n'ubwo buzima budasanzwe kuko hari n'ubundi buzima busanzwe ariko cyagiye tuvuga ngo umuntu nta mvune zo mu mutima afite ni ubuzima budasanzwe bw'imbere muri ayo marangamutima umuntu aba afite akaba bwibitseho bushobora kugaragarira mu mico mu myifatire mu miterere mu mivugire mu mikorere mu buzima bwe bwose ndetse no mu buzima bwe bw'umwuka tuvuga mu gusabana kwe n'Imana icyo rero nicyo wakwita bya bikomere by'imbere cyangwa se wa mutima wa marangamutima uba warangiritse numva twavuga mu buryo mushamake bakoze twagira ngo tubwire nyuma yo kudusobanura ibikomere n'iki kigaragara nuko donc icyumvikana nuko ibikomere biri muri saji y'ubugingo muri donc twa wadusobanuye utangira ko umuntu agizwe n'ibice bitatu umubiri ubugingo n'umwuka dukurikije uko dusobanuriye ni ukuvuga ngo ibikomere biri muri saji y'ubugingo hanyuma yego kwagira ngo mudusobanure se biterwa n'iki kuko nkurikije uko dusobanuye harimo tubwira ko bishobora guterwa ubime umuntu ufite ibikomere umubwirwa n'uburyo yitwara ngira ngo ibyo ni bimwe mu bimenyetso nyine by'ibikomere hanyuma mwadusobanura mwadufasha gusobanukirwa se biterwa n'iki kugira ngo umuntu ajye kumva ko cyangwa se agaragara inyuma ko ari umuntu wakomeretse biba byatewe n'iki urakoze yego njyewe ndifashisha bibiliya muri context ya bibiliya wenda na mugenzi wanjye afite ukuntu araza kubisobanura iyo usomye muri bibiliya usanga harimo ibintu bigera muri bine bitera gukomereka bitera ibikomere ikintu cya mbere nasomyemo gishobora gutuma umuntu akomereka ni ukujyanira abantu urukundo bakakwakiriza urwango bateguye neza kujyanira abantu urukundo ariko bakakwakiriza urwango bateguye neza urugero rwiza ruri mu itangiriro ni Yosefu buriya kuba reka ntange urugero wenda usa naho rwegeye imbere dufate urugero wakundanye n'umuntu akwita B muri telefone sheri shushu akubwira ya mitoma yose abajene bajya bavuga nzaguha karisimbi mpabura na sabyigi ugezeyo mumaze kubana arakubwiye ngo ndakureba nka kwanga ku rwego rukomeye wowe wagiye ufite utundo rushyushye ako kanya amarangamutima yawe ahita agira ikibazo ahita akomereka Yosefu mwese muramuzi yagiye gushaka abakuru be niko inkuru ivuga ntabwo nza kuvuga inkuru cyane kugira ngo utaza gutinda agenda asamubwiye ngo ugende umenye amakuru y'amashakinyoma ariko bagezeho asanga abakuru be barimo arahekenya amenyo ntibabanje kumusobanurira impamvu barimo arahekenya amenyo mu mwanya muto agiye kubona bamufashe batamubwiye impamvu bamushyira mu rwobo mu kandi kanya bamuvanamo bahita bamugurisha yisanga mu Egiputa nimusoma inkuru za Yosefu ari mu Egiputa arimo asobanura ukuntu inzozi yaramubwiye ngo mu gihugu iwacu niho banyirikiye
kandi banzanye no ntacyaha nakoze nukuvuga ni bimwe mu bimenyetso byo gukomereka urumva nubwo ari muri gereza afunze ariko atangira kwiruka yuko urugendo rwatangiriye iwabo kandi ariko abantu babigiriyemo uruhare urumva kujyanira umuntu urukundo ubwo ndandi kuvuga muri context ya bibiri kujyanira umuntu urukundo akakwakiriza urwango ni ikimenyetso cyerekana bihita bigukomeretsa ku kanya ushobora reka amahoro undi rugendo hari umuntu umwe twiganaga ajya gusubuza umuntu umuntu ahita amusubiza muvana izo nshabaza murumva byoroshye yagiye guhobera umuntu agiye kumuha ikiganza asanga undi nawe sinzi icyo cyamubaye aramwe muvana izo nshabaza dutangira undi rugero mwajeje ibaze nk'ubu ugiye ufite umuntu wakunze ugategura nka gato ugiye kumusirikire na kumukorera surprise surprise yagize birthday wagira akakubwira ati ko ninde wakubwiye ko nkeneye birthday ninde wakubwiye ko nkeneye abantu bagere kuri kuru namwe kandi imagine haba iki murumva haba iki haba uko amarangamutima ahita agira ikibazo akakubereka iyo ni impamvu ya mbere nabonye muri buri gihe impamvu ya kabiri muraza kuyumva yiteye ubwoba no gukomeretswa n'imana imana nayo igikomeretse no muri bibiliya harabivuga ngo ni jyewe wakomerekeje kandi ni jye uzazahura reka nta mwigira ubwira uburyo imana ikomeretse nasomye bibiliya hari igihe imana ikwima ikintu ukeneye n'abandi bantu bashobora kugusabira kandi ikakikwima burundu ubu mwese mufite icyo twita dreams inzozi mufite expectation n'urumva mufite n'urumva mutekereza ko ejo hazaba hameze n'uburyo bizagenda n'uburyo bizakorwa ariko ndabibutsa yuko mu mana hari igihe bitagenda uko umuntu yabitekereje ushobora gutekereza nzashaka mfite imyaka 21 ugasitaragura ugashyira imbaraga ugashyira mu guhanga bikarangira 22 nimba udashaka kandi warabisengeye warakoze fasting wariyirije ubusa warabwimana ngo mana ndashaka umugabo ndashaka birangira nabyo bikomerekeje ndabaha urugero ni musoma impuza Yohana Umubatiza Yohana Umubatiza afite utuntu dutatu dukomeye ahuriyeho na Yesu akambere ni mubyara mu maraso urumva adafite CV ihambaye icya kabiri gikomeye ni uko ari we wamubatije yandi magambo ni we pastor mu ijuru haramutse habaye impinduka bakavuga ngo umuntu wese agiye gushaka ifishi y'umubatizo byasaba Yesu gushaka Yohana Umubatiza urumva Yohana Umubatiza ukuntu akomeye icya gatatu gikomeye cya Yohana Umubatiza niwe musore utarabaye ubundi buzima nk'ubwo abandi basore ko mu gihe cy'ubusore bwe n'imbaraga ze yari mu butayu arimo avuga ngo mwumve inkuru yurangura mu butayu muze mutunganye inzira z'Uwiteka umunsi umwe arafungwa ajya muri gereza agiye muri gereza nimusoma neza izo nkuru ntabwo nshaka kujya mbabwira ibice kugira ngo tudatinda muzasanga abahanga bamwe bavuga ko Yohana Umubatiza atahise atumaho Yesu ngo yari azi ko azibwiriza abona umunsi wa mbere Yesu ntaje ari muri gereza umunsi wa kabiri ntaje umunsi wa gatatu umunsi uko byarangiye amutumye abigishwa be amutumaho abigishwa bahaye ubutumwa buri muri burakari buki burimo gukomereka aravuga ngo mugende mumbarize ni wowe cyangwa dutegereze abantu mwasomye bibiliya Yesu yamusubije buki yasubije abigishwa ba Yohana Umubatiza arababwira ngo ibitangaza birakora kandi abwiriza ubutumwa bwiza bw'abagwaneza agira akantu gakomeye kagoye arabwira ngo mugere mubwire ngo hahirwe ibyagiye bitazazaje riri ko muri abajene muri batoki murumva Yohana Umubatiza ryo yarakenye ibaza icyo gisubizo niyo CV nubwo buzima bwa Yohana Umubatiza muri Yesu Yohana Umubatiza yabaye umuntu ubaye umuntu akomereka rero hariho n'igihe Imana igukomeretse kwa kukwima kwa kugumpriva kwa kutaguha bya bikeneye no mu gihe ubikeneye cyane cyane no kubajene bo mu jene bashaka ibintu bishaka ndabikeneye hari igihe nakomereka icyo ni cyakabiri nasomye muri bibiliya gishobora gutera gukomereka icya gatatu kiratangaje ni nayo mpamvu tugomba kwiga iby'ibikomere tukaniga n'ubuga witwa Yesu ukize cyo kiratangaje ni ibikomere by'uruhererekane no gukomereka ariko utarabigize mu ruhare byaraturutse ku babyeyi bawe byaraturutse ku bakoreze cyangwa byaraturutse ku wundi muntu wakomeretse akabikora transfer y'uruhererekane ni musoma muri bibiliya muzasanga n'undi mugabo witwa Yabesi abajene benshi baramuzi bibiliya iyo usomye neza ngo Yabesi yakoranye agahinda kenshi ariko iyo usomye usanga agahinda kadaturuka kuri Yabesi si wowe gatete ahubwo katurutse kuri mama we mama we ngo yamubyaranye agahinda anamwita agahinda turi kumwe
nibaza ko muzarangiza conference hari ibintu mwanze by'amafotokopi mu buzima bwanga nagiye mwakira atari ko mushaka ubwo mu byakiye amafotokopi izo za fotokopi zose zibikomere muzave muri conference mwabyanze mu zina rya Yesu turi kumwe yabese ariko umuntu umwe arisobanukirwa amenye ko hari Imana yamukize ngo afata ubwo buzima bwe abujyana Imana ayisaba ibintu bitatu arayibwira ngo ndashaka umugisha ukanyagurira imbago ukandinda ibyago n'ibindi abasubiriya Imana yaramukijije Imana rero hari kugira ngo idukize nubwo bihari icya kane ni nacyo nicyusubize kugira ngo umugenzi wanze akomeze gishobora gutera ibikomere ni uguhemukirwa utarigeze ubigira mu rukundo ugasanga baraguhemukiye ni musoma biriya muzasanga ngo witwa Yona Imana yamutumye ku bantu b'Inenewe cyangwa Inenewe irakubwira ngo ugende ubaburire ko Inenewe agiye kurimbuka mu minsi 70 Yona yagiye yakwepfye Imana ni musoma biriya muzasanga ari mu magambo abiri agenewe ubwo bakuri Yona icya mbere yabwiye Imana Imana imaze gukiza abantu b'Inenewe arabwira ngo narinzi kuri umunyembabazi n'ubundi usababaye icyabiri kwari uko nagombaga gupfa kurenza uko nza kuburira abantu bana Meriki yusubye amateka ya Yona n'abantu b'Inenewe bari baramuhemukiye bamugirira nabi bagirira nabi famiye ye bagirira nabi umuryango we ayo mateka asigara mu buzima bwe mu gice cy'umwuka ameze neza ubusabane bwe n'Imana amuvutarije nk'uko tuko tuvuga ariko mu gice cy'amaranga mutima muri wa mutima wakomeretse Yona yagize gute yarakomeretse ndi musoma rero mwitonze ibyo bintu bindi navugaho iyo bisomye muri Bibiliya icya mbere no kujyanira abantu bakundwa bakakwakira ikigwango bateguye neza icya kabiri ni ugukomeretswa n'Imana icya gatatu ni ibikomere by'uruhererekane icya kane uguhemukirwa murakoze Imana ibamugisha yasashimye arakoze cyane Jean Paul ndumva avuze byinshi cyane igitera ibikomere mu by'ukuri kinini cyane ni ukubura urukundo aho warutegereje amen mu muryango nabivuzeho mbere iyo uvutse ukavukira mu muryango ntukundwe kandi mu byukuri ababyeyi nibo ba mbere bagomba guha urukundo umwana wabo kuvukira aho hantu wavuka ugasanga uwari kuguha urwo rukundo rwa kibyeyi aragutuka aragucyurira akubwira amagambo mabi mu byukuri ibyo byose biterwa ibikomere ahandi ku rusengero muri za mpano zose dufite tugomba gukoresha hari igihe shobora kugera mu rusengero kandi nk'uko mubizi niyo duteranye Satani nawe bari hafi aho ngaho aterana natwe kugira ngo atuvangire ugasanga niba uri umuririmbyi ugasanga perezida yaje yariye karungu ugasanga aho kugira ngo agufashe kugira ngo umurimo w'Imana mukore neza ugasanga habayeho amakimbirane aho ngaho ibyo ngibyo bishobora gutera igikomere ku buryo ushobora no kuva muri ya mu ngaruka tuzabibona ku buryo ushobora no kuva mu murimo ukareka gukomeza gukora umurimo bitewe n'icyo gikomere warize kubera ko uwo wasikaga cyangwa se uwo washakaga ko akugaragariza urukundo mufatanya atakwitaye mu kazi hose ushobora kwakomerekera ukoresha ugakora ukavunika ariko ugasanga mu byukuri ntabwo ari kubibona aho hose umuntu ashobora kwakomerekera kandi ikikuru cyane ni ukureba ngo ese ngewe uruhare rwanjye ni uruhe ugakosora ni handi navuze ngo tugira abanzi babiri tugira abanzi icyaha n'urupfu ubwo niba bitaraguturutseho nsoke gusenga Imana ariko niba byaraguturutseho
nk'umuntu uzi Imana ugomba gusaba imbabazi. Ibyo tuzabigarukaho mu buryo burambuye nitugera muko tuzakira ibyo bikomere. Murakoze nizere ko ntabaciye mu ijambo. Ndongera kwibutsa abahugiyanse ko ufite ikibazo yakitugezaho cyangwa se akazamura akaboko kugira ngo turusheho gusangira. Tukiri aho ngaho, tukiri ku mpamvu zitera ibikomere, nari nibajije ikibazo urubyiruko rukijijwe. Nibaza ko twari twatangiye dusoma ijambo ry'Imana ko Yesu ari we womora inguma, ari we wagakwiye kudukiza igikomere. Ariko tubona ko twese turushaho kongera kuba abantu iyo tugeze muri iyo situasiyo y'ibikomere. Ntabwo mu by'ukuri umuntu iyo ahuye n'igikomere ntabwo akenshi ntabwo duhita twirukira kuri Kristo cyangwa se ngo duhite turushaho kongera imbaraga mu gusenga cyangwa se ngo niba usenze Imana ukaba wari ufite icyifuzo kikaba kidasubijwe ntabwo uhita ufata andi masengesho, ahubwo uhita usubira inyuma kurusha uko wari ugeze imbere. Nibazaga mwumva biterwa n'iki cyangwa se urubyiruko rukijijwe ni iyihe myifatire yagakwiriye kuturanga muri iyo situasiyo? Yego, murakoze cyane, ni ikibazo cyiza. Akenshi harimo ijambo rimwe ryitwa kutamenya. Iyo umuntu atazi impamvu y'ikiri kumubaho, kuko akenshi ubuzima bwo hanze bwo mu itorero twiga iby'umwuka gusa, twiga ibintu bizana revive, ububyutse ko bw'umwuka, mvuga indimi z'umwuka wera, mbwirize, mfite opsiyo, mfite amavuta. Ariko bakirengagiza yuko ububyutse bwuzuye buba ahantu hatatu: buba mu mwuka, buba muri icyo gice cy'amaramanatima cyangwa mu bugingo turi kumwe, bunaba no mu gice cy'umubiri. Muri iyi minsi basaba babyita ngo ni mu mufuka, kuko mu mufuka nyine murabizi ko amafaranga niyo afasha umubiri kubaho neza mu buzima busanzwe. Impamvu ya mbere ibitera mu rubyiruko akenshi ni ukutamenya. Ndashaka rero kugira ngo tuyiveho, kuko mwatangije ikintu cyiza cyo kwiga no kumenya ngira ngo bizavava. Ni gute rero urubyiruko rukijwe rwakwitwara muri iyo situasiyo? Ndashaka mukurikira aha neza cyane, kubera ko ikintu cya mbere gikunda kubaho, usanga umuntu wakomeretse ahinda ubuzima, ashobora kumva akeneye kuba wenyine, urumva ntaganira na bagenzi be ngo abishayarire. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, hariho n'igihe yiyumva nk'akaga, cyane cyane abantu bakomerekeye mu muryango, ugasanga baravuga turi umuswa, abandi bana ni abahanga, noneho kubera ko ari ababyeyi babimubwiye bikamugika mu bitekerezo, ugasanga yifata nk'akantu cyangwa umuntu cyangwa ukuntu Bibiliya ibyita ngo ni ibitekerezo by'inzigi, kumva ari we wa nyuma, ari we mu gikoni, ari uwa uhaba. Icyo rero twakora, icya mbere ni ukubanza kumenya ese narakomeretse, kugira ngo namenye uko wifata. Ese ubundi bimenyetso ngaragaza numva ndi normali riri mu buzima, cyangwa igice cyanjye cy'amarangamutima kirakomeretse? Ku mubiri ndi muzima, nsa neza, nisiga agapuderi, nambara neza, nakureba kuri ndi mwiza. Mu mwuka ndumva rwose ubusabane bwanjye n'Imana bumeze neza. Ese mu marangamutima ndi muzima? Ese ko numva gushaje, ko numva kubihirwa, ko numva ntasohokera mu ndirimbo mu mbyino z'abanezeze, ko numva ntashobora kuvuga ishako yanjye, ingoma yanjye ni ko Yesaya yari yanditse, ko numva muri njye ndi umuntu wariwe, umuntu ushariwe, ko numva muri njye numva ndizezenge, ndizezenge. Ibyo ni ibinyarwanda byinshi bitandukanye, ngira ngo wenda abajenereshoni babizi. Ariko ari ngo yiyumva ukumva umuntu wabihiwe, umuntu washariwe, hari ubugira, nta mwana ugira, ujya iwanyu, utaha iwanyu, ni ibiki? Icya mbere ni ukubanza kumenya ese ubundi narakomeretse. Noneho nyuma rero yo kumenya ko wakomeretse, mwarimu mbaje ngo umuntu yakwitwara kuri iyo situasiyo ate? Hari umuntu yabyitwaramo mu buryo bwinshi. Imyitwarire ya mbere, icya mbere iyo umaze kumenya ko wakomeretse, umenya n'aho ugomba kujya kwivuriza. Hari urugendo rero tujya turangira abantu, umuntu utangiye gukura tumurangira gukora ubwiherero, ukagenda ukicara
ukandika ibintu wumva bishobora kuba byarateye gukomereka kwawe ngo ndimo nasobanura bya jambo ngo ngo mbese nakwitwara gute muri iyo situasiyo ukandika ibintu ukavuga uti nakomerekeye mu muryango nakomerekeye ku ishuri nakomerekeye ku rusengero nakomerekeye muri korari nakomerekeye ku batanze nakomerekeye ku banki ukabyandika iyo urangije kubyandika umaze gukora inyandiko murumva ko iyo nyandiko yawe ibiri private ni inyandiko y'ibanga iyo nabonye umuntu w'umwizeye kumubona ni hatari ariko hari igihe ufite umuntu w'umwizeye ushobora kumuganiriza ariko ikosa nshaka kuvuga muzabibanisha umusoro ku leta mukunda kuko ashobora kubivamo ejo akazavuga bikazakubera ikindi gikomere kuko ndakababujije cyane cyane abakobwa abakobwa nshuti zanjye muri hano ntabwo ndakababujije ntugafate ubuzima bwawe bwo gukomereka umuntu mutararana mukiri kudetenga mukiri kureba ko byavamo ngo ubimubwire ushobora kumubwira ejo ntatandukana akaba ariyo makuru ya mbere ashyira hanze agashyira hanze ibyo akugomerekeje ayo makuru yakugarukiye iyo feedback yakugarukiye ukongera ugakomereka icya kabiri gushaka umuntu umwizeze wamara gushaka umuntu umwizeze ukabimutekereza ukamubwira urugendo rwawe ndetse ukareba umuntu umwizeze niba ashobora kumva akumva ububabare bwawe akaba yaguha umwanya niba ari kurira ukarira niba ari kubabara kugira amahane ukayagira warangiza kumuganiriza mwarangiza mugafata bya bintu byose mukabijyana imbere ya Yesu ukamubwira ngo ibintu si ibyanjye yego nabitunze byarankomerekeje ariko ibintu ntabwo ari ibyanjye ndabikuzaniye ni wowe wavuze ngo mwese abarushya n'abaremare muze musange ndagira gute ndababona muri urwo rugendo rugizwe n'ibintu bitatu gufata umwiherero cyangwa kubiganiriza umuntu umwizerwa kubifata bya bintu byose ukabijyanira Yesu warangiza ukamubwira ngo ibi bintu si ibyanjye byanteye kwiba byanteye uburibwe byanteye kurakara byanteye imico ntashaka ndabikuzaniye iyo umaze kubikora ukabijyanira Yesu hari ikintu kivamo nizera ntashidikanya yuko Yesu hari urugendo rutangirana rwo kugufasha gukira muri rwa rugendo hari n'ikindi kintu abantu bakora hano hanze nacyo kigira imbaraga kubijyanira abantu b'abahanga hari abantu b'abahanga mu bijyanye n'igikomere kwa muganga babayo n'andi hantu hatandukanye ariko rimwe na rimwe hariho n'igihe ubimujyanira ugasanga nyine ntabashe kumva nk'uko bimeze ariko icyo nabaha kuri Yesu ni uko Yesu afite imbaraga zo kumva uburyo bwose abivugamo hariho n'igihe ushobora kujya kubwira muganga ukabivuga nabi ukabivuga mu buryo adashobora kumva ukabivuga mu buryo budasobanutse ukabivuga urira ukabivuga uvuga cyane usakuza utera amahane kubera ko wasubiye muri ya situasiyo muri bwa buzima wabayemo ntabyumve neza ariko Yesu afite ubuhanga bwo kumenya akavuga ngo uyu muntu icyambwira ni ikintu kandi ntiyakemuye ikibazo agikemura gihereye mbese ariko n'uburyo bwo kwa muganga nabwo burafasha imana igishije amen akoze twagira ngo tubaze mama Beatrice Jean Paul yigeze kubikomozaho atubwira bimwe mu bimenyetso bigaragaza umuntu wakomeretse ko harimo uburyo yitwara ariko twagira ngo ubidusobanure neza kuko ushobora gusanga yarakomeretse ariko kugira ngo uzabimenye bikakugora ese wabibwirwa n'iki cyangwa se uwe ku giti cye yabibwirwa n'iki wadufasha kubisobanukirwa nyine ashobora we ku giti cye kutabimenya ariko se wenda environment ikabimenya arimo cyangwa se uwe ku giti cye akabimenya ibyo bimenyetso nyine twabibwirwa n'iki murakoze murakoze cyane mu by'ukuri ibimenyetso ni byinshi cyane ikimenyetso cya mbere cyo ni ukwiheba kwiheba kwigunga iyo umuntu yahuye n'ibyo bikomere ikintu cya mbere ashakisha ni ukuba kure y'abantu abo bantu rero we abatekereza ko bashobora kumukomeretsa kurushaho ugasanga ari igunga ikindi ni uko akenshi haziramo gutakaza indangagaciro yari afite ugasanga niba ari umwana mu by'ukuri yaceceka cyangwa se urubyiruko muri kamere ye ari umwana utuje ariko muri komplekse aba yagize ugasanga arasakuza cyangwa se hakabaho no gushaka
kurwana agahindura imyitwarire completely bigahinduka cyane. Hanyuma wowe niwumva udafite ibyishimo, niwumva muri wowe nta munezero kandi nta kindi kibazo ukigaragara wahuye nacyo, mu by'ukuri uzamenye ko ufite igikomere quelque part. Kindi kiyongeraho mu by'ukuri gupfusha, niba warapfushije n'ubundi ntabwo uteze kugarura wa muntu. Icyo ugomba kumenya niba uri imfubyi, ugomba kumenya ko Yesu ari se w'imfubyi, ukamenya ko ririya jambo twatangiriyeho Yesu niwuvura imfubyi. Hanyuma hari icyo mwarimu avuze mbere, muravuga ngo nk'abakristo nk'urubyiruko muravuga ngo ni gute nk'urubyiruko rukijijwe rukomereka rute? Mu by'ukuri muririmbyi yaravuze ngo ntabwo amahoro azahora ngo keretse Yesu atsembyeho urupfu n'icyaha. Nibyo navuze mbere, abanzi dufite ni babiri, dufite icyaha tukagira n'urupfu. Simbizi niba mushoboye gusobanukirwa. Mucyo nongeraho, hariho n'igihe usanga umuntu w'urubyiruko wakomeretse yarafashe ibyemezo bikomeye, ibyemezo bikomeye mu buzima, akavuga ati ngiye sinzongera kugira umuhungu icyizere, kandi wari ndi umukandida mwiza wo kuzaba umugore mwiza. Bitewe n'uko wenda yakomerekeye mu rukundo, yari yizeye umuhungu amwimariramo, arangije aramukomeretsa ahita afata ibyemezo bikomeye. Ikindi kiba giteye ubwoba ni ukwiyumva nk'aho ari akaga, nacyo ni ikindi kimenyetso cyo gukomereka. Ugasanga umuntu ni umusore, ni umujyambere, afite dreams, afite inzozi, ariko mu mitekerereze ye ni inzigi, yajya areba abandi bantu akavuga ati bariya bazagerayo ariko njye niyumva nk'inzigi. Kwiyumva ufite imitekerereze nk'iy'akantu nk'iy'uruntu nk'iy'ukuntu, mbese ugasanga umuntu ameze ukuntu. Ikindi cyantangaje, hariho n'igihe umuntu akabyibiye, ugasanga umuntu akabyibiye. Tuvuge reka mbahe urugero ukunda kuba mu jene, wamukorera ku myenda yateye ipasi akarwara umutwe, nacyo ni igikomere. Ugasanga wenda urugero kubera ko yakuriye nk'umuryango akagira wenda nk'ababyeyi badashyira ibintu ku murongo, ugasanga yakuzavuga ati jyewe nimura nzashyira ibintu ku murongo, ariko akirengagiza yuko ubuzima bwe buzinjiramo n'abandi bantu. Noneho nka muhamu nawe yakora kuri ibi, ugasanga yarwaye umutwe yicaye kandi ati ninde wambaye ku myenda ko ni nayo iteye ipasi. Icyo nacyo ni ikindi kimenyetso cyo gukomereka. Ikindi iyo ibikomere bibaye byinshi bikagera ku rwego rukomeye, ariwo n'igihe umuntu atangira gufata ibiyobyabwenge, cyane cyane iyo hajemo icyo twita depression, agahinda gakabije. Hari igihe umuntu atangira kunywa ibiyobyabwenge cyangwa agatangira gutwarwa n'ibintu binaka. Reka mbahe urugero yabivuze, uwo turi kumwe umuntu wabuze urukundo cyane, hari igihe ajya kumushakira n'ahatari ho ugasanga haramwangije. Urugero ugasanga akunda filime z'urukundo cyane, ntareba filime z'intambara, ntareba filime mu bajene wenda abandi bajene bakunda zirimo imikino runaka, akunda filime zirimo urukundo. No uko filime z'urukundo agenda zireba, murabizi turakijwe, kandi iyo uhaye urwaho satani akamuhuza n'ibindi biri mu busambanyi, ugasanga urugero porono zaramutwaye, kwikinisha bikaziramo, ugasanga ubuzima bwe bwarangiritse bikomeye cyane. Icyo ni ikindi kintu gikunda kubaho. Ikindi hariho n'igihe bigera ku rwego rukomeye, ugasanga yarwaye n'indwara, ugasanga arwaye igifu, arwaye kudasinzira, ni ibintu bitandukanye bigenda biba, arwaye mu nda ntazi ibyo arwaye, ahorana umunabi, ahora buri munsi areba kumva ntiyishimye. Ubuzima bwe ugasanga umuntu w'umujene ukiri mutoya agakwiye kwishima, ugasanga ntiyishimye, cyangwa ugasanga hari n'ibintu yavuyeho nko mu rugo, kubera ko wenda urugero yabaye mu muryango mucyurira batabantu bahana murya cyane murya mutakoze, ugasanga urugero ni umuntu ugeze mu myaka yo kubika ibivumbikisho ariko ryagakate kangana gutya, yimenyereje ubuzima butari bwo, ni fotokopi y'ikindi kintu utabasha gusobanura. Icyayuma ni uko umuntu wakomeretse akomeretsa abandi.
giteye uko na usanga abantu babanye nawe nabo barakomereka kuko nawe kubera ko atari muzima baranga mutima atari mazima nta muntu na bibiliya yarabivuga ntushobora gutanga icyo udafite umuntu wakomeretse nawe akomeretsa abandi murakoze yakoze cyane uri gusobanura ibyo bise ntibaza ikibazo kimwe gisa nk'ikirimo bibiri hari igihe runaka kwa presidenti twavuga ngo umuntu amara igihe runaka nyine agifite igikomere muri we hanyuma icyo gihe se iyo igikomere gitinze muri we ntago ariho handi bigenda birashoboka ko ariho handi bigenda bibyara ibikomere byinshi biba byagenze gute iyo donc igihe runaka wenda igikomere umuntu ashobora kubana nacyo icyo gihe ntago bishobora gutuma agira ibikomere byinshi murakoze iyo umuntu afite igikomere uko akura niko gikura kuko uko umuntu akura mu myaka nako reka mbyite mu kinyarwanda gisobanutse ingeso agenda yitahura akagenda amenya ibyo ashoboye akagenda afata responsabilite akagenda agira icyo nakwita influence ku bantu benshi uko rero umuntu akura igikomere iyo kitakize niko gikura kuko agenda bareveri agenda yifamo akagenda b'umuntu nyine uri macuwa mukuru ni ukuvuga rero uretse kuba igikomere gishobora kuba cyarakize iyo kitakize uko imyaka igenda yiyongera iri ku gikomere kigenda gifata imbaraga ndabahuje reka mbahe urugero rutoto njye nagisubisha wo gukira ibikomere byinshi kandi yisaranye ndi umuhamya cyangwa ndi umutanga w'uhamya w'ubuhamya bwanjye nibuka ko niga muri kaminuza mu wa mbere nibwo bwa mbere natangiye kuvumbura yuko ibintu by'ibirori atari ibyanjye kandi gukomereka nakomeretse mfite imyaka mikeya imyaka itandatu urumva muri kaminuza noneho natangiye kugira ibintu bidasanzwe urugero ntabwo nakundaga ahantu abantu bari guseka nibaza icyo bari guseka bari abantu barimo baraseka iki noneho ntangira gufata na bya byemezo bikomeye nababwiye byo kuvuga ngo noneho ubwo abantu bari guseka kugira ngo ntababangamira nzajya njya ahantu mu kato ahantu hatari abantu baseka ku buryo niyo twateguraga ibirori dukeneye guhurira mu ngese nabijyaga aha umunsi umwe rero turi mu bihe nk'ibi ngibi tuganira ku bintu by'ibikomere nibwo abantu twaganiriye nza kuvumbura ko ubuzima bwanjye bwari bwarashize kuko nari ngeze no ku rwego ntangira gufata ingamba nari nzi umuntu wabaye nakwita wabaye umuntu wawe wabaye nari ngiye kubyita ngo irasukiro wabaye sosi wabaye inkomoko y'ibikomere byinshi twagize numvaga nindangiza kwiga nzarwana nawe yansinda nkamuhunga namutsinda nawe akampunga murumva hano nari ngeze ukukura niko n'igikomere kigira gute gikura iyo kitakize kigenda kigira amashami n'udushami n'imbaraga kigenda kigufatisha imyanzuro kikakubeshaho ubuzima ukagenda uhinduka undi muntu undi wundi ndabaha urundi rugero nigeze kugana n'undi muntu umwe yari umuntu urya cyane hari igihe umuntu arya ariko ukabona hari igihe umuntu arya cyane ni amagambo abiri atandukanye noneho mubaza nshaka gucukumbura kubera ko yari umuntu w'inshuti ndamubaza ndakwitegereza nkakureba nkabona urya mu buryo butari normali budasanzwe kuko nanjye imyaka urimo ngirimo kandi twese turi abajene tugira apeti ariko mba mbona urengerera uzi ikintu yambwiye ko ubuzima bwe bwose yabaye ahantu hari ibiryo ariko bababarira toko yabaye mu mibare y'ibiryo noneho rero ngo mu bitekerezo bye arakomereka yumva umunsi yabibonye azajya arya nk'ikamyo yacitse feri amaze kubibona ariko abibonera muri sosiyete yarya twese tukamwibaza ni ukuri yararyaga pe yararyaga ku buryo bitemba hano ntamenye kwikontorora tukafasa ibintu biki biri kuba ariko nyuma yaho naje kumenya ko umutima mwiza wa Yesu umwumva twaganiriye n'Imana Imana iranganiriza irambwira ngo uriya nawe ndamwumva umutima wanjye ufite ubushobozi bwo kumwumva ko ari umuntu wakomerekeye ahantu hari ibiryo ni nayo mpamvu twabakurira inzira ku murima ntabwo kuba uba muri famiye nziza iwanyu mufite ubushobozi mufite byose utakomereka
nta nubwo kuba ubu muri famiye ikennye ho biraniyongera cyane bikagira n'izindi mbaraga kuko hari nibikenerwa shingira ubura ibyo kurya nturya ngo hage ubaho mu mibare idashira ubugari mu buryo mwabubaze ibyo nabyo bitera ibikomere ariko icyo tuzi neza tudashidikanya urimo muranyumva icyo tuzi neza tudashidikanya nuko nubwo ubwo buzima ubaho bwo gukomereka umuntu akagira ubwo rwego ukukura iyo utakize igikomere kiriyongera murakoze murakoze cyane muri kubaza ibibazo bisobanutse ariko ni byiza cyane kugira ngo mushobore gusobanukirwa mwabajije ngo se ngo ibikomere nabyo birakura cyangwa se igihe kiragera bikarangira ashubije neza cyane Jean Paul ngiye kubaha urugero hari couple y'umukobwa n'umuhungu bakuriye mu miryango itandukanye turi kuvuga ku mikurire y'ibikomere mu byukuri umukobwa yari yarakuriye muri famiye aho mama we yitwaraga nk'umwamikazi no kuvuga ngo papa we iyo yatahaga yaramubyinirira hari ibintu bavuga ngo kubyinirira no kuvuga ko mbese amufata nk'umwamikazi nyine kamukorera utuntu twiza cyane ariko muri uko kumukorera utwo tuntu twiza wa mwana w'umukobwa no kuvuga ngo icyo kintu yaragikuranye yumva ko ari ikintu cyiza nawe kizamufasha mu buzima nawe akazabaho muri ubwo buzima turi kuvuga ku mikurire y'ibikomere amaze kugera mu rugo yahuye n'umuhungu we byari imbusane uwo muhungu we yari yarakuriye muri famiye aho umugabo atahavuga yivuga ara aba papa bataha bivuga kataha nyine ari umugabo yagera mu rugo bakaza bose abana bagahunga umumama kaza akavuga agaca bugufi akamugaragariza ko ari umutware rero umuhungu nawe yakuriye aho hantu aza guhura n'umukobwa bidashobora kumakinga cyaje kuvuka niki nuko nyuma y'ukwezi buri wese yakomeje gutegereza ko azabona bya bintu yabonaga muri famiye ye asanga ntabwo bihuye ubwo bakomeza kwibombarika ngo n'ukwezi kwa buki ubwo buri wese akora iyo bwabaga ariko byanga kumacinga rero cyavuyeho nuko babwizanya ukuri barangije nubwo babwizanya ukuri ariko byarangiye rwa rugo rusenyutse kubera ko umugabo yaramubwiye ati ngende umuntu w'umugabo buriya ngiye utampaye agaciro utamfashe nk'umutware umwami ndi umutwe w'urugo ugomba kunyubaha ntabwo byavamo umugore aramubwira ati ntawe wacu yapfuye urwo twebwe ntabwo tuvugirwamo tangira kuzana ibintu by'imiryango tabi wacu twe tumeze ukungu ubwo urumva muri rwa ruhererekane rw'imiryango havuze ikibazo barangije birangira bagiranye ikibazo gikomeye cyane baratandukana rero mu byukuri ibikomere bigenda bikura ku muntu akura niko bikura biba bisaba ko bibonerwa umuti nk'uko gikomere cy'umubiri kigomba kuvurwa bitewe n'uko abakwegereye bose n'icy'umubiri cy'ubwacyo abakwegereye kibagiraho ingaruka haba kukwegera baragutoneka nawe ubwawe uba uyegirira iyo kugira ngo batagutoneka kuri cya gikomere niko n'umuntu ufite igikomere cyangwa se imvune yo mu mutima yitwara yego murakoze cyane
hari ikindi kibazo twari twibajije ese birashoboka ko umuntu yakiri igikomere nta wundi muntu bimufashijemo murakoze yego murakoze birashoboka cyane birashoboka ubwo buhamya burahari iyo umuntu yakoze rwa rugendo twavuze ashobora kurukora wenyine agafata umwanya agafata ibintu akabyandika cyane cyane nibwo nabonye buryo bukora akabujyana imbere y'Imana imbere ya Yesu akamubwira ngo ni wowe bambwiye kuvura imvune zo mu mitima ariko ndashaka kubabwira yuko nkanjye ukurikije ibihe maze mu isanamitima ubwo ndashaka gukoresha experience maze mu isanamitima abo bantu ni bake bakiri bikomere nta wundi muntu bimufashijemo ni naho mbabwira ko Imana iha agaciro undi muntu utari nge iha ubufasha undi muntu ushobora kumfasha ariko umwizerwa sinzi niba muri kunyumva no kuvuga abo bantu barahari bakize ibikomere nta wundi muntu bibafashijemo ariko ni bake abenshi uburyo nabonye bugira imbaraga ni igihe umuntu afite umuntu umwizerwa bagatangirana urwo rugendo akamufasha akamuganiriza akamubwira uko abyumva doreko iyo umuntu afite ibintu byinshi afite umubabaro mwinshi akajya ahantu ha wenyine n'ubundi birangira ashobora gutererwamo arije birangira satani yongeye amubwiye ngo rega nta nikizakemuka ariko iyo hari umuntu w'umwizerwa ashobora kubwira ngo pole ihangane nanjye byagenze gutya akagusharinga uko agusharinga nako wumva ibyo bishobora kuba bifite intege nkeya ugeranyije n'ibyo we yahuye nabyo numva rero igisubizo ni yes ariko ni bake ku ruhande rwanjye amen mu byukuri buriya kwirinda biruta kwivuza niyo mpamvu bavuga mu migani igice cya kane umurongo wa 23 haranditse ngo rinda umutima kuruta ibindi byose birindwa kubera ko ariho iby'ubugingo bikomoka amen ngiye kubaha urugero ruto cyane uyu munsi ku rusengeraho nsengera aho neranira umwana nasanze arira umwana yigunze yicaye ku rusengera ahantu mbona umwana marira iki umu protocole yamuganirije yagerageje kumuganiriza yanga kumubwira akabona umwana ararira mbaza umu protocole byagenze bite arambwira ati ntabwo mbizi yanze kumbwira umwana ndamwegera ndamuhumuriza ndamubaza ese mama rihe ati muri ari mu rusengero none se kuri hano ati nta kibazo nuko kubera ko mfite iyo experience umwana mukura aho ngaho turagenda turiherera ndangije mubaza ikibazo afite aransobanurira arambwira ati nararepese ati barangije bambushije ko naririmba ndamubwira nti rero mwana rwose pe usikuri uri umuhanga ukomeye cyane uri umuhanga kuba ufite niyo mpano ni byiza cyane kandi Imana yavivuye buriye Imana iratureba mu mitima yacu buriya waririmbye Imana yavuze ngo niba bakubwiye ngo nturirimba ntacyo bitwaye humura satani ye kukuvangira ngo akubuze umunezero wo mu mutima tugende wiyicarire ubundi ubareba aho baririmba nurangiza ubutawuzaririmba uwo mwana byamufashije cyane yavuze ati sawa umwana aratuza arikira aho ngaho rero mu by'ukuri biragoye kugira ngo wowe ubwawe waramaze gukomereka kugira ngo ushobore kwivura biragoye ariko biranashoboka byose biterwa na Kristo uvura izo mvune ukurimo kubera ko nk'uko mubizi ibasha gukora ibiruta
cyane ibyo twibwirana ibyo dusaba bitewe nuko turimo uko angana ari muri wowe twitoze gusa nawe niwe ushobora kuvura izo mfune mani duhana umugisha murakoze cyane twakiriye ikindi kibazo ikibazo kirabaza kiti ni gute wabona imbaraga zo kuba mu bigukomeretsa kandi ese birashoboka ko wakira ibikomere kandi bigukomeretsa bigihari ni gute wabona imbaraga zo kuba mu bigukomeretsa ikindi byashoboka ko uba ukiri bikomere kandi bigukomeretsa bigihari yego murakoze cyane iki ni ikibazo gikomeye cyane ni gute umuntu yabona imbaraga zo kuba abayeho mu bintu bimukomeretsa stiri bigihari ndashaka guhereza uwo muntu ibyiringiro bikomeye icyambere ni uko yamenye ko ibyo bintu bimukomeretsa n'ibanga rishingiye kuba warabimenye byonyine ko ibyo bintu bikukomeretsa ibanga rishingiye hari ikintu tuvuga mu Kinyarwanda ngo ufite agatwe gatoya akarinda inguma abantu hano harimo abajene benshi bajya bajya muri laboratori muri laboratori habamo ibikoresho bikomeretsa habamo chemicals zishobora kugwa ku muntu yarangiza gakomereka kandi niho bakorera icyo gihe rero kugira ngo umuntu ashobore gukomeza kuhaba icyambere ni ugusettinga ruruzi amategeko n'amabwiriza ugomba gukurikiza ubuzima ugomba kubaho kandi ukabanamo n'ibigukomeretsa ariko utagize gute udakomeretse ese birimo birumvikana ndatanga urundi rugero kugira ngo byumvikane neza nkuko nari mbibabwiye abantu bakora imirimo tuvuga yo kubaka murabizi ko bajya muri risk bajya ahantu nashobora guhanuka ariko icyo gihe bamwigisha amategeko n'amabwiriza n'uburyo ashobora kubana n'ubwo buzima ariko ntazagire gute ntazahanuke icyo gihe rero iyo ubana n'ibintu bigukomeretse icyambere munyumve neza ugomba gusenga Imana ukinginga Yesu kamubwira ngo dore imbana n'ibintu bigira gute binkomeretse kabiri warangiza kumubwira ngo nkeneye umwifato wo kuba muri bino bintu binkomeretsa ariko njyewe ntagize gute ntakomeretse ariko ngo bisaba ko ibyo wahuye nabyo bya mbere byagukomerekeje bibanza gukira kuba ariko iyo bitakize n'ubundi ukomeza kuba victim wabyaba indi bigenda byiyongera kuri bya bindi reka mfata urugero niba waragize nka sheri akagukomeretsa muri fiancaye ukava muri fiancaye udakize ntutegereze ko nimugera mu rugo akugatwe kawe gato uzakarinda ingumo uzakomereka birenze kubera ko ashobora kuzongera doze y'uburyo yagukomeretsaga ariko iyo wakize ugasenga Imana umenya umwifato wo kubana n'ibintu bigukomeretsa kandi bigihari ariko ndashaka kubabwira ko bitoroshye ntabwo bigize gute ntabwo byoroshye Imana ibahe umugisha Yesu nashimwe murakoze cyane ni ikibazo cyiza cyane murabaza muti ese umuntu ashobora gukomeza kubana nibimukomeretsa cyangwa se umuntu ashobora gukira ibikomere kandi bimukomeretsa bigihari yego birashoboka mu byukuri ibikomeretsa tuzakomeza guhura nabyo niyo mpamvu twebwe ijambo ry'Imana riratubwira ngo tubahindure aho kugira ngo baduhindure twe tubahindure aho turi hose dukoreshe rwa rukundo dukoreshe Yesu Kristo turimo niturangiza ibyo ngibyo bizacika intege nicyo kintu cya mbere nkuko yabivugaga no gusenga warangiza ukayamanika ukabwira Imana uti ngiye simbishoboye ariko burashoboye kandi mu byukuri nta kinanira Imana byose birashoboka ushobora gukomeza kubaho ngaho wowe ibyawe byarakize ibikomeretsa bihari ariko ntibikugireho imbaraga cyangwa se ntukomereke kurushaho cyambere ni kiriya cyambere kumenya Yesu ko ari we uvura imvune zo mu mutima murakoze cyane twibajije ikindi kibazo nk'uko turi Youth Time Revival
turi itsinda ry'urubyiruko rishaka ububyutse riharanira kugira ngo tugire ububyutse kandi tunabusakaze muri bene data abandi ndetse n'abandi bataramenya Imana. Ese birashoboka ko umuntu w'urubyiruko yaba afite igikomere ariko ububyutse bukaba? Ese ububyutse burashoboka ku muntu ufite igikomere? Yego, murakoze cyane. Ntabwo Imana ikiza mu buryo butuzuye. Hari icyo twita mu Cyongereza holistic transformation, ni ukuvuga Imana ihindura mu buryo bwuzuye. Kandi nabisobanuye, iyo tuvuga ububyutse, mubyumve neza, ntabwo ari ububyutse bugarukira mu gice cyitwa igice cy'umwuka, kwa gusabana n'Imana ngo impano zigaragare, umuntu akoreshwa ibimenyetso n'ibitangaza. Ni no gukira n'imbaraga z'amateka y'ubuzima bwawe na bya bikomere n'ayamangara umutima bikwirukankaho. Reka mbahe urugero. Iyo usomye neza Bibiliya witonze, usanga mu gihe cy'ububyutse mu byakozwe n'intumwa mu gice cya kabiri, mu gice cya gatatu, n'ahantu uzasanga ba Petero barabazerote bacyurira abantu batanga ubuhamya bw'ukuntu barabazerote. Ntaho. N'ahantu uzasanga bavuga ubuzima bubi banyuzemo, bw'amateka banyuzemo, ngo wendi Galilaya twari abarobyi, twari tumeze ukuntu. Mu gihe cy'ububyutse, munkurikire munyumve neza, haza ubuzima bw'Imana budasanzwe. Ni ubuzima rero bukora ku bice byose. Ni ubuzima bukora ku gice cy'umwuka, umuntu akagirana ubusabane bwiza n'Imana, impano z'Imana zigakora. Ni ubuzima bukora ku gice cyitwa igice cy'ubugingo, amarangamutima akaba mazima, ukaba fiyeri, ukaryoherwa, ukayugenda utari sous-estime. Murabyibuka ukuntu Petero yavuze mu bice bitatu? Yaravuze ngo ifeza n'izabu ntabyo dufite, ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Ariko nibaza ko iyo aza kuba ari umuntu ugikomeretse, ububyutse butaramukijije we wese, yari kuvuga ati se iri rembo ryitwa ryiza rinyuraho abakire bagiye gusenga turarinyuraho. Ariko yabwiye Yohana aramubwira ngo uyu munsi nubwo nta feza dufite ariko dufite ibintu, tumva muri twebwe harimo ibintu. Urumva si amafaranga, ariko muri we arumva hari ubuzima bwaje muri we, yumva rero yabutanga. Murimo muranyumva? Ikindi kinabaho mu gihe cy'ububyutse, reka mbibasobanure mbibabwire, mu bubyutse haza n'amafaranga. Haza amafaranga, haza ubuzima. Ni ukuvuga Imana ihembura mu buryo bw'umubiri mu mufuka, ariwo twavuze mu mufuka. Murabyibuka ko bamaze guhemburwa, muzasome Bibiliya, ntabwo bongeye gusengera imitsima. Hano bongeye kubwira Yesu ngo turivumbuye, ngo tubivuyemo, twategereje imitsima turayibura. Ayo masengesho ntabwo yongeye kubaho. Nayo reka mbyite amatiku y'umuntu utari wahabwa ububyutse, ntiyongeye kubaho. Ahubwo amaze kugira ububyutse, murabizi ko abantu bazanye ibyabo barakenurana, nta mukino wabaga hagati muri bo, nta busambo bwabaga hagati muri bo. Muri musoma mu byakozwe n'umwe mu bice bitandatu, muzasanga barageze no ku rwego bavuga batereka, mureke dusubire gusoma ijambo ry'Imana no gusenga tuve mu by'imitsima. Sibyo? Bashyiraho abadiakoni, naho havutse umwuka wo gushyiraho abadiakoni, kubera ko ibiryo barabibonye bararya, bya bintu byose birangije birakemuka. Rero icyo mbabwira tuvugana aha ngaha, ntabwo wavuga ko ufite ububyutse. Ububyutse iyo buje, Imana yohereje ziriya mbaraga zidasanzwe zigukiza mu buryo bwuzuye. Kandi Imana, murankurikiye, nk'uko Yesu yabivuze, yavuze ngo yansize amavuta kugira ngo mbwirize, si ukubwiriza gusa, ariko agera no ku rwego mvure n'umutima ugize gute ukomeretse. Iyo rero umuntu avuga ngo afite amavuta, ngo umuntu afite ububyutse, reka mbabwire, ni igice kimwe cy'umwuka kiba gifite ibihe byiza, ariko nta bubyutse babuhari, tubitandukanye. Afite igice kimwe cy'umwuka gifite ibihe byiza, arasenga kumva yuzura indimi, agira ibihe byiza, ariko niba mu ruhande rw'amarangamutima gikomeretse, nta bubyutse. Ububyutse buza buje gukemura ibyo bibazo bitatu: ikibazo cyo mu mubiri, ikibazo cyo mu mwuka, n'ikibazo cyo muri ya marangamutima muri bwa bugingo. Umuntu akaba ari umuntu wuzuye udakomeretswa n'ibyamubayeho. Imana ibahe umugisha. Bakongeraho. Murakoze cyane. Mu by'ukuri Jean Paul abisobanuye neza, gusa ikintu cya mbere ni ukuganira n'Imana. Iyo waganiriye n'Imana ukagira icyerekezo kizima, utari muri business yawe, Youth Time Revival
ni gahunda y'Imana niyo mpamvu mugomba gushira manga mwarangizane nayo mpamvu nabarebye ndavuga ngo muri mwebwe wenda udukomere twaba tukirimo turoroheje cyane ku buryo tuzarangiza izi nyigisho hari uko mwamaze kubona utwo kurangizanya rero cyambere mwarisobanukiwe cyambere no kwisobanukirwa nayo mpamvu kare mwahoze muvuga ngo ni iki twakora harabura iki mu byukuri buri wese namara kumenya impano ye afite mwese mushize hamwe ntakabuza iyi revival izagerwaho kandi mufite vision ngari imana izayitera inkunga rero ubu byutse bugomba kubaho kandi buzahera kuri mwebwe imana ibahumugisha yego kanongera kandi kantu kamwe nicyanditswe nshaka kubasomera muri Yeremiya 31 umurongo wa kane numurongo ndi busome aravuga ngo nzongera kukubaka nawe uzaba wubakitse wa mwari wa Isiraheli we uzongera kugira amashako yawe kandi uzasokera mu mbyino z'abanezerewe iyi Imana imanutse kubaka binyuze mu cyo bita ububyutse umuntu akira mu buryo bwuzuye Imana ibaho Amen, amen. Imana ikumugisha. Hari ikibazo kiri muri audience, reka twakire Mimi. Murakoze. So nashaka kubaza twumvise ko sometimes nyine bikomere biba biturutse ku bandi. Ariko ikibazo cyanjye nago wenda ari igihe twaba twitera ibikomere. So for example, wenda reka nange urugero nk'urubyiruko nimba uri umunebwe so easily ubwo bunebwe bushobora kuzaguteza ku missinga ama opportunities menshi ubwo ku missinga ayo ma opportunities bikazagutera igikomere and ushobora kubikora wowe n'umenye ko bikaba unconscious like n'umenye ko ari wowe wabyiteje so I was asking nkadusobanurira birashoboka koko ko umuntu yakitera igikomere murakoze yego ndavugaho ijambo rimwe twagize umwanya muto wo kubivuga hari bikomere umuntu yitera hari bikomere umuntu aterwa nabandi ibyo ni bice bibiri mu bikomere rero umuntu yitera no kudakorera ibintu igihe ni bizana bikomere urugero niba ndatanga urugero kugira ngo unyumve neza niba umuntu ari kwiga muri high school nicyo gihe cyo kwiga muri high school ejo mundi nugira imyaka 30 utarakomeje muri high school ngo urangize warabyanze akavuga uti jyewe ndumva mfite umwanya ndumva mfite umwanya wo kuzakomeza hazazamo kwicuza binagukomeretse icyo gihe nta muntu uzabishyiraho kuko niwe uzaba warabyiteye kambabwira ijambo muri tahane umuhanga umwe yaravuze ngo iyo umuntu afite igihe agashaka igihe abata igihe umwe mu mwuka mubi wa Satani ukunda kugenderera abantu b'urubyiruko bakiri batoya kubera ko bafite ibintu byose afite ababyeyi babimuha hari igihe Satani amuziba amaso ntamenye kubyaza umusaruro opportunities nk'uko wabivuze afite bikarangira icyo gihe kimurenze cyamurenga n'uruka zasanga abaye ubuzima bwo kugira gute bwo kwicuza navuga ko rero ni byiza kutangira kubitahura hakiri kare ni nacyo twakongera nka commentary wanabivuze neza nukuvuga no gutangira kwitahura hakiri kare ukavuga ngo ese ngewe nize opportunities mfite nabyaza umusaruro akakanya ni ibihe bintu biri nani priorities ibintu bitari ngombwa navana mu buzima bwanjye kuko impamvu ushaka kubigusobanurira cyane nkarabishinga hagati urubyiruko rwinshi rukunda kugira ibintu biri nani priorities bakabigira priorities ibintu bitari ngombwa ugasanga nibyo bagize ngombwa ugasanga urugero umuntu arareba filime ahora Hollywood kandi adateze ashobora kureba filime amasaha 9 umuntu ureba filime amasaha 9 icya mbere azavanamo umunaniro ukabije
ubwonko ukurikije uko bukora bizarangira adashoboye kuboroka ntashobora kwiga mathematics ntashobora kwiga chemistry mu ishuri uzaba mu banyuma suko udafite ubwenge suko udafite ubuhanga ahubwo nuko nani priorities nibyo wahaye nibyo wagize priorities mu buzima bwawe rero icyo navuga nkaba gene turi hano ni byiza gutangira gutekereza ukavuga ngo ubuzima mbamo ibi nibyo priorities ndimo ndategura imbere neza ese ibi bintu ndimo ndakora bizampa bizangeza ku nzozi zanjye nshaka kuzageraho niba ibintu numva nshaka kuzakoramo bisaba umuntu lexera umuhanga ese niniga gutya nkagira aya manota urumva nzahagira niba nshaka kuzava mu mama mwiza ubatse ubwo neza ese ibi bintu nitoza utudufilime ndeba utudukoryo ndeba tw'abantu bavuga nabi tw'abantu bagira amahane ukwizi dozi zinyinjiramo ndabona nzava mu mama mwiza cyangwa nzava mu mama uvuga nabi dukeneye kumenya gusettinga priorities bitewe naho dushaka kujya tukangana ni priorities bitari ngombwa bitewe nuko bitadufasha aho dushaka kujya ibyo bintu nitubikora tubyongeyeho gusenga Imana no gutunga Yesu mu buzima bwacu bizatugeza ku ntego zaho dushaka kugera murakoze cyane arakoze cyane ubaje ikibazo ni ikibazo cyiza cyane mu byukuri mu bikomere hari byo twitera niyo mpamvu twavuze kuri kiriya gice cy'imigani 4:23 burinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa kubera ko ariho ubugingo bikomoka ni ukuvuga ngo nubwo waba uri muri famiye iri mu bikomere byinshi cyane ariko wowe wowe ubwawe ntabwo ugomba kwikomeretsa kubera ko icyambere iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya bya kera biba byibagiwe niyo mpamvu wowe ugomba kwitwara nk'umwamikazi kubera ko uri umwana w'Imana hari ibyo wowe hari indangagaciro ugomba kumenya uko witwara bitandukanye n'abandi nk'ubunebwe ubundi n'icyaha kubera ko no kuryamira n'icyaha n'icyaha ugomba kuzinduka ukamenya ko umwanya ugomba kuwukoresha kandi uwo munsi ni wo wawe kandi tugomba gucunguza uburyo umwete kubera ko na Satani ntasinzira n'abambari be barakora amanywa n'ijoro niyo mpamvu rero natwe tuba tugomba gukora cyane kugira ngo tutitwara nk'abandi batamenye Imana batafite Kristo muri bo ndumva icyo nabo rakoze hari ikibazo twari twibajije ese urubyiruko akenshi iyo uri kumwe n'inshuti zawe cyangwa abo mugenda nabo mwigana abo mukorana cyangwa abo muturanye wenda wowe urubyiruko rukijijwe hanyuma ukaba mu bo muri kuganira harimo dakijijwe wenda mukaba mwaganira kuri sujet cyangwa se kuri insanganyamatsiko hari uwakubwira uti reka reka ntago ngewe nyine nta gikomere niyigeze cyangwa nta nicyo ngira kandi nyine tukaba twasanze ko Kristo ari we uwo muri ibikomere cyangwa se uwo muri mitima ese birashoboka ko urubyiruko umuntu w'umukristo cyangwa wenda utari n'umukristo yabaho ubuzima nta gikomere afite cyangwa agira urakoze yego murakoze ndashaka kubakopeza ibanga rikomeye mbere yuko tuvuga ku muntu w'umukristo n'umuntu udakijijwe nta muntu n'umwe ushobora kwitahura adasubiye mu biganza by'ufite kataloge y'uwariwe buriya abantu badakijijwe babaho fotokopi y'ibindi bintu tutazi babaho ishusho y'ibindi bintu tutazi umuntu yakijijwe nibwo atangira kwitahura akamenya uwariwe kandi umuntu utirebye mu ndorerwamo ntabwo ushobora guhakanya umuntu wakurebyeho ngo avuge ngo umusatsi wa ntusokoje neza ushobora kumubwira uti ntawe usokoje narwanye nawe ariko iyo urebye mu ndorerwamo nibwo wibona neza rero kwireba mu ndorerwamo ni he iyo umuntu azanye ubuzima bwe muri Kristo Yesu nibwo umuntu atangira kwimenya nibwo umuntu amenya identite yiwe
umuntu utarazana ubuzima bwe muri Kristo Yesu biragoye cyane. Ariko mbivuzeho kugira ngo nsoze mpe mugenzi wanjye, hari ibimenyetso rusange bigaragara ku bantu bose baba bakijijwe n'abadakijijwe bigaragaza ko umuntu yakomeretse. Twabivuze, hari igihura n'umuntu udakijijwe ariko wakurikiza ubuzima mubanamo ukabona nawe yifata nk'akantu nk'uruntu afite ibitekerezo by'inziki. Ntabwo sha iwacu ntihajya hava umukobwa ngo ashake. Mujya mubyumva ngo jene na mama nabajije amakuru ye numva yagiye afite atwite. Noneho kibaza uyu muntu ko adakijijwe ibitekerezo by'inziki yabikuye ni muri bwa buzima ni cyangwa gice cy'ubugingo gikomeretse. Ushobora no gusanga n'undi muntu udakijijwe ubwo noneho hanavukamo n'ibindi binakomeye, wenda twebwe turigunga umuntu akajya kuba wenyine, hariho n'igihe usanga yaragiye mu buzima bw'ibiyobyabwenge akamu inzoga nyinshi, ugasanga arafungura imiziki ikomeye, ubuzima bwe n'ukwibera ahantu hari umuziki agakeza nk'uwataye umutwe, ugasanga imibereho ye ni fotokopi y'ikindi kintu orijinali ye yaratakaye. Rero nibaza yuko uko murushaho kugenda mu bantu iyo muziranye ugenda uvumbura ibimenyetso umwe twagiye tubivuga bigaragaza yuko yakushaho no gusanga afite na bwa burwayi twavuze, arwaye igifu kidakira, arwaye umutwe uhora umurya, adasinzira, akubwira ati mpura n'agahinda. Noneho n'umuntu utakijijwe we na wa munezero umukeya ntawabona, ushobora gusanga akubwira ati ngiye mpura ndi umuntu wariwe, ndi umuntu warakaye, ndi umuntu unkozeho numva narariwe, numva ubuzima bwanjye bwarariwe. So rero nibaza yuko uko mubana ni kugenda urushaho kugenda umumenya. Akanyuma ushobora kumumenyeraho ni peer pressure. Peer pressure ni kwa kundi umuntu muri mu rungano rumwe agenda gushyiraho igitutu cy'ibintu runaka. Umuntu ashobora kugushyiraho igitutu cy'ibintu runaka ugahita ubona ko yakomeretse. Ndabaha urugero rworoshye ruri simple. Umuntu mushobora kuba mwicaranye muri kwiga, muri gukora study, muri kwiga, akakubwira ati ubundi uriga bizakumarira iki? Hasenga ntakijijwe. Ariko kubera ayo magambo avuze ukavuga uti aya magambo ntabwo aturutse kubera ko wenda adashaka kwiga, ariko ashobora kuba yarakomerekeye mu bintu bijyanye no kwiga. Urugero iwabo hari abantu benshi bize bakaba wenda uyu munsi badafite akazi, bikamugiraho impact, bikamugiraho ingaruka, ugasanga arakomeretse. Icyo gihe na ya peer pressure na cya gitutu giturutse ko muri murungano rumwe gishobora kukwereka yuko uyu muntu ni muzima, uyu muntu arakomeretse. Murakoze. Murakoze cyane. Mu by'ukuri umuntu udakijijwe we ntaba ariho, nta buzima. Rero abapfuye ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ko ubuzima bwonyine buri muri Kristo Yesu, uretse n'umutima we n'iki byose no mu mwuka ntabwo aba ariho. Niyo mpamvu rero ikintu cya mbere wakagombye kumufasha ni ukumubwira Kristo akamumenya, akamufasha, akamenya ko udafite Kristo ntariho, nta buzima. Akamenya imbabazi Imana yatugiriye, akamenya urukundo rwa Kristo, hanyuma yarangiza nawe akamenya, agatangira gutera intambwe yo kugira ngo ashobore kubaho nawe agira ubwo buzima, yinjoyinge ubuzima bwo kuba muri Kristo Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha. Tugana ku musozo w'ipano yacu, ndakeka buri wese hari ikintu yagiye akuramo mu byo ababyeyi bacu bajye batuganiriza, badusobanurira. Njye ku ruhande rwanjye numva hari ibintu bitatu dukwiriye gutahana. Akantu bavuze kavuga ngo ufite igihe agasaba igihe abata igihe, ako kantu karakomeye cyane. Mu gihe cyacu tugeze mu gihe cyo gukora nk'urubyiruko, rero si ngombwa gutinda mu mayira, nta nubwo bidukwiriye kugira ngo twirinde kuzicuza regrets zo mu gihe kizaza. Ni byiza ko dukoresha igihe dufite tugakora priorities nk'uko babitubwiye, ibitari priorities tukabireka. Ikindi ni uko ububyutse bwuzuye batubwiye ko bukora ku mpande zose, bikora ku mubiri, bugakora ku mutima, ndetse bigakora no ku marangamutima, ku bugingo no ku marangamutima. So uwireba uwisuzuma akabona ko hari ahantu byanze ariko agakeka ko afite ububyutse, bivuze ngo biba bipfuye.
rero turushaho gushaka Imana, turushaho kubigira icyifuzo kugira ngo impande zose Kristo azikoreho. Ikindi ni ukureka kwipfobya, bakomeje kubivuga ngo kumva kuri akantu ibintu nk'ibyo, tureke kwibona nk'inzige. Abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho, kandi Kristo aduhesha imbaraga kuko tumufite, kuko twamumenye turushaho kuba abakomeye. Kristo rero niwe womora inguma zose. Reka dusabe aba speakers bacu mu gihe cy'amasegonda make bajye bakore conclusion. Hari ikibazo? Mbwiriwe neza, mfite ikibazo kimeze gutya. Muri ino minsi urubyiruko, sinzi niba ndi bubyite igikomere cyangwa ngiye kujya off topic, urubyiruko rwinshi ruri kugaragara yuko bari kujya mu byaha cyane. Ikibazo cya mbere ndi bubaze, mbese biri guterwa n'amateka ya cyangwa na famiye bakuriyemo, cyangwa ni irari ry'iby'isi bari gukurikira? Ikindi kibazo mfite, ese reba ukuntu tungana hano, turi bakeya bigaragara. Hanyuma hano hanze bavuze ngo, cyangwa reka njye ku byo bamaze iminsi bavuga byabereye Igisenyi, kumva ko abantu bajya Igisenyi kwinjoyinga no kumva ko abantu baje gusenga. Mbese ni iki cyakorwa kugira ngo abantu bumve yuko kuza gusenga biruta kujya aho ngaho baba bagiye kujya mu biteye isoni? Murakoze. Yego, murakoze cyane. Okay. Njyewe munyihanganire ni addition ndi bushyireho, kuko nanjye mfite amakuru ku bikomere no gukira. Kimwe mu bintu bituma ibikomere bibaho ni Satani, kuko Bibiliya iravuga ngo nta kindi kimugenza cyangwa kimuzana, ni ukwiba, kwica no kurimbura. Rero Satani niwe planinga gukomeretsa umuntu. Iyo rero agiye gukomeretsa umwana, akoresha kamere y'umubyeyi akayikuza, akazayikubitisha umwana, noneho umwana agakomereka. Niyo mpamvu na Yesu ari gukiza, kuko aje gukiza, noneho icyo gikomere kigakira, ariko ari Satani wagiprovidinze. Rero Satani ntago arwanya umukristo gusa, arwanya umuntu in general. Ashobora kugusanga muri famiye, ashobora kugusanga mu kwiga, mu buzima busanzwe, akagukomeretsa. Rero niba utazi ko Satani akurwanya, nta nubwo ushobora kubirivinga ko wakomereka, ariko nta kindi kigenza Satani ni ugukomeretsa. Ndumva ariyo addition nashyiraho. Murakoze cyane. Nkurikije ibyo mwene data avuze, ntitwagize umwanya wo kuvuga ngo mbese igikomere cyaba cyaratangiye ryari muri Bibiliya. Nacyo ni ikindi kibazo gikomeye, ariko icyo nshaka kumwongereraho ni kimwe. Nk'uko icyaha cyinjiriye mu muntu cyazanye list y'ingaruka nyinshi, harimo no gukomereka, ni nako nukiza yaje mu bantu ariwe Kristo yazanye list yo gukiza urwo rutonde rw'ibyo bintu byose Satani yazanye. Ntabwo Satani azana gukomeretsa gusa, anazana n'ibyaha bituma umuntu ashwana n'Imana, anazana na bya bindi byose. Iyo liste rero yose ubivuze neza, hari Kristo nawe wasigiwe liste ndende yo gukiza bya bindi umwanzi yazanye. Bibiliya iravuga ngo umujura ntazanwa n'ikindi kiretse kwiba, kwica no kurimbura. Ariko hepfo akavuga ni Yesu yivugaga ngo ariko jyeweho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo. Nimusoma Bibiliya ntabwo ari ubugingo buhoraho, n'ubuzima life, ubugingo nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo bwinshi. Ni ukuvuga Yesu yaje kugira ngo tubone ubuzima bwinshi. Ubuzima bwinshi rero habitsemo iki? Habitsemo bwa bugingo buhoraho, habitsemo kwa gukira ibikomere,
habitsemo kwa kumenya Yesu umuntu akamwamamaza umuntu abafite ubuzima bwinshi Imana iduha umugisha nagira ngo nongerere kuri mwene data subije rero icyo mwene data tubaje gikomeye cyane muri iminsi nagize ubwoba bwinshi ndimo ntegura inyigisho kuri generation nagize umugisha ni naho nari narambuye muri agenda yanjye ndashaka kukubwira mwene data dufite generation dufite abantu baretse Imana nibayiha umwanya kandi iyo umuntu adahaye umwanya Imana ahinduka nk'ikibuga na stade abadayimoni bakinira mu bahaza niho haza ijambo ryitwa addiction kubaho ubuzima bugutwaza uburetwa ugasanga umuntu nta bushaka ariko ategetswe kugira gute kububamo kuko ubwami bumuyoboye bumutegeka kubaho iyo mibereho ikindi cya kabiri natekereje kuri generation abemeye Yesu bamuhaye igice kimwe ikindi baramubuza baramubwira ngo ahangana ntukoreho ahangana hacu ahangana hawe bituma rero satani abona urwaho rwo gukora ikintu rero kimwe kiratera ibyaha byinshi hano hanze nuko abantu banze guha Yesu ubuzima bwabo iyo Yesu ageze mu buzima bwacu ikintu cyambere akora nuko ubwami bwe ntibubangikanya n'ubundi bwami abanza kwirukana ubundi bwami bwakoreraga muri twebwe icyo ni cyambere akora akatubohora muri za addiction zose kwa gukunda bya bintu kwa kumva uryohewe n'ibyaha ukumva ibyaha bitangiye kukubihira nico Yesu akora rero icyo mbona mu rubyiruko ruri hano hanze nuko abantu benshi banze guha ubuzima bwabo Yesu bashaka kubukontrola kandi mu gushaka kubukontrola hari satani uhatiriza we ashora imbaraga nyinshi hari utuntu tubiri nshaka ko muza gutekerezaho nimugera mu rugo mwamuzaho satani yavukiye muri yisi Satana ashobora kuba yashaka ibyangombwa by'irangamimerere akabona icyangombwa cy'amavuko. Kabiri. Satani yaba yarigeze abatizwa. Hari umupasteri mwamwe arasomye muri Bibiliya wabatije Satani. Ntiyabatijwe umubatizo wo mu mazi menshi habe n'umwuka wera. Ni ukuvuga akora nk'inyeshyamba. Iyo kandi inyeshyamba urabizi yinjira iyibonye opportunity yari yose igira gute irinjira. Kubera ko abantu banze guha ubuzima bwabo umucyo waviriye mu mwijima abantu barawanga banze Yesu urubyiruko rwanze Yesu nta nubwo urubyiruko gusa byarangiye rero inyeshyamba igize gute ibinjira irangije bakoresha iki bakoresha uburetwa icyo twakora rero ni iki ari nacyo ngiye gusoreza icyo twakora mwene data nta kindi ni cyakindi mwahuze muvuga outreach ni musohokana ubutumwa mwe kuba amabubu tugira abakobwa bakijijwe bajya kwiga muri high school bajya kwiga muri university ugasanga ni ibubu abantu baravuga iby'ibyaha peer pressure bakaganira ukuntu abantu bakora ibyaha ariko ntashobora kubabwira ngo hari umugabo witwa Yesu ukize gusa bivuga yageze mu rusengero tuve muri za I love you zo mu rusengero I love you Jesus ndagukunda mwami w'abami dusohoke dukore outreach tugende tubimenyeshe abantu tubabwire ngo hari umugabo wabakize hari umugabo wabuhora hari umugabo wabagirira neza hari umugabo wavana muri ubwo buzima bw'ibyaha hari umugabo wabaruhura akabakura muri zo ngaruka z'ibyaha nitubikora munyumve neza hari ibintu bibiri muri Bibiliya bifite ishoramari rikomeye boneri icya mbere ni ukubwiriza ubutumwa bwiza guhindura abantu kuba bigishwa Yesu yaravuze ngo uretse n'inkunga duha yaravuze ngo ndi kumwe na Yesu araza akabana natwe icya kabiri ntabwo cyo ndi bugitindeho gifite Imana ihamagarira abantu cyane kurenza ibindi bintu no gusengana by'Imana ihamagarira abantu kurenza ibindi bintu ubwo rero numva icyakorwa dusoke tubwira abantu Yesu kandi ntituzapimire mu bipimo bijya bahindukiye icyanyuma nsoza dukeneye ububyutse revival kubera ko ibyo bintu ntitwashobora gushira amanga ntitwashobora gutinyuka ntitwashobora gukorera Imana muri ubwo buzima bwuzuye tudafite iki tudafite ububyutse ni ikibazo ni request dukwiye kudekarara imbere y'Imana kabwira ngo ukomeze nuko ndi birananira kandi naje gusanga ikibikemura n'ububyutse Imana ni ububyutse ibyo byose tuzabishobora mu izina rya Yesu Imana ibahe umugisha Amen Amen reka ntabaciye mu ijambo Mama Beatrice mu gihe ari bube yongeraho ahita akora na conclusion namwe muhitemo mu mwanya mukore conclusion kugira ngo dusoze Imana ibahe umugisha murakoze cyane umwanya urimo kugenda gusa usa naho wabikomoje uvuga ku byo twabonye n'icyo umuntu yasigarana twamaze kumenya ibikomere
icyaricyo dusobanukirwa amoko yabyo cyangwa se n'impamvu zitera ibikomere ikindi wenda icyo umuntu yavuga nuko ibibazo byose byerekeranye n'iyi topic ofet yari nka introduction ibibazo byose bishobora kuba bihari kandi nabonye ko hari abakibifite bashobora kuza kubyandika hanyuma ubutaha mbere yuko tujya ku yindi topic ivuga ku ngaruka z'ibikomere mugenzi wacu warubajije ikibazo n'ingaruka z'ibikomere y'abantu bahuye n'ibikomere mu myitwarire yabo cyangwa se ikibikomere bibakorera nuko bahindura imyitwarire harimo nibyo ngibyo byo kujya gukora icyaha byo kunywa ibiyobyabwenge kwitwara ukundi kuntu muri societe ugasanga hari na tentative yo kwiyahura ibyo byose tuzabireba ubutaha ariko tuzanasubiza n'ibibazo bindi bishobora kuba bitabonewe ibisubizo iyi topic nkuko Bonheur yatangiye abivuga ni ngari cyane kandi umwanya dufite ntabwo ubuhagije cyane ariko mu byukuri tumaze kumenya ko Yesu Kristo aricyo cyamuzanye niyo misiyo ye yaje kugira ngo avure imvune zo mu mutima niyo mpamvu buri wese yakagombye kwakira izo mbabazi n'urwo rukundo Imana yatugiriye kugira ngo yiyunge natwe ubundi nyuma yo gukora icyaha nkuko mubizi ntabwo ubusabane bwacu n'Imana bwari bwahagaze Yesu rero kuba yaraje kugira ngo adufashe kugira ngo twongere habeho ubwo busabane Imana iturebera muri Kristo Yesu naho ubundi twebwe ntacyo twari tuvuze kubera ko twakoze ibyangwa n'Uwiteka Imana iduhane umugisha Ego murakoze nk'umwanzuro ndavuga ibintu bitatu byonyine icya mbere ni ukwimenya ndindi ese ndakomeretse ndi muzima ko twavuze ibikomere twanabisobanuye itusobanura ibikomere icyari cyo n'icyo bivuze umuntu agomba kwimenya akavuga ndinde ndakomeretse sinakomerekeye byagenze bite bisaba rero bisaba ko umuntu afata imibereho yakayicaraho warangiza ukicaraho ukavuga ndinde narakomeretse bimeze bite cyo n'icyambere cyakabiri ugatera n'intambwe yo kwibutsa Yesu ko ari umwe mu mirimo yasigiwe kuvura imvune zahehe zo mu mutima Yesu ashima rubyiruko murabyizera icyanyuma ari nacyo muzakunda guhura nacyo mu bibazo hafi ya byose muzibaza nuko dukeneye ububyutse ububyutse nibwo buzaduhesha ubuzima mu buryo bugize gute mu buryo bwuzuye numva rero nsoza nkuko babivuze iyi topic ni ndende cyane umuntu namara kwimenya akwiye gutangira urugendo rwo kwivuza kandi ndabibutsa yuko kwivuza mu mana bishobora gutinda cyangwa se bikaba vuba Imana niyo timer niyo timinga nivuga ngo ibi bintu bigomba gukira muri kino gihe nibaza rero ntashidikanya yuko ntuzacika intege ushobora kuba waranatangiye n'urugendo ukabona ibikomere bitavaho ariko ntabwo ukwiye gucika intege kuko Yesu aguteza amatwi kugira ngo akuvure imvune zahe zo mu mutima Imana ibambere umugisha koma mashyi tugashimira aba speaker bacu Imana ibaho umugisha cyane n'ubundi class yacu irakomeje ntago dusoje ariko umunsi wacu wa mbere n'ubundi twagombaga kureba ibikomere ni iki Yesu ashimwe cyane hanyuma kandi twari kureba n'amoko y'ibikomere ariko murabona ko umwanya wabaye mutoya ubwo bivuze ngo class y'ubutaha bazabanza batubwira amoko y'ibikomere noneho kugira ngo dukomeze n'indi class amen reka rero nsabe n'ubundi aba speaker bacu basenge basaba umugisha kubw'ibyo tumaze kumva
hanyuma dukomeze dusoza n'ubundi gahunda ya konferensi yacu uyu munsi. Mana mu izina rya Yesu, turagushimiye cyane ko nubwo tukiri mu isi washatse kutubesha ubuzima bwuzuye, kandi ubuzima bwose bwuzuye ku mwana w'umuntu wabushyize muri Yesu. Iyo tumwakiriye tukamwizera, tunasabwa no kumuha imitwaro yacu yose. Dusengeye iyi gahunda nziza yatangiye, umwuka wera akomeze kuyobora bene data, ndetse n'abantu bose bazahagarara imbere yabo bakavuga, bizagira imbaraga ku rwego rurenze urwo batekereza n'urwo bibwira, bizagere kure cyane. Turasabye ngo umwuka wera akomeze gucura aya magambo, akomeze gushepinga izi nyigisho, akomeze kuzisiga zigira imbaraga mu buryo bukomeye, kugira ngo umuntu wese uzabyumva bizamugirira umumaro urenze igipimo twebwe twatekereje. Umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Youth Time Revival bashyigikire, bakeneye inkunga yawe, bakeneye gushyigikirwa n'Imana. Kandi ndasengera n'umuntu wese wumvishe izi nyigisho akumva akozweho, akumva yatangira urugendo, akumva yarakomeretse, akumva afite ibimenyetso byo gukomereka, wavuze ngo wasigiwe no kuvura imvune zo mu mitima, turamusengeye kugira ngo mwa utangirane na urugendo umuvure mu buryo bwose, kandi aho yakomerekeye hose mwamuvure, kugira ngo azahinduke na uzafasha abandi mu gutera ikirenge muke cyo gukira ibikomere. Ndagushimiye kutwumvise kandi kuduhaye umugisha wawe mu izina rya Yesu.